Ndabasuhuje mwe mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha. Uyu ni umwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda. N'amakuru haza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Rulindo, bamwe mu bahinzi baratabaza bavuga ko bari guhura n'igihombo gikomeye ngibishobora gutuma batazongera guhinga. Nyuma yaho bamwe mu baturage bakorera n'abagenda muri centre y'ubucuruzi ya Mukamira mu karere ka Nyabihu bagaragaje ikibazo cy'umwanda. Kuri ubu baravuga ko kubera ubuvugizi bwakozwe n'itangazamakuru iki kibazo cyakemutse. Naho hanze y'u Rwanda, urukiko rukuru rwa Uganda rwategetse ko abasirikare n'abapolisi bava ku rugo rw'ukuriye ishyaka NUP ritavuga rumwe n'ubutegetsi Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobi Wine akuriye. Naho nyuma y'impanuka ebyiri zisha abantu 346, indege za Boeing 737 Max zigahagarikwa, kuri ubu zongeye kwemererwa kuguruka muri Amerika ya ruguru ndetse na Brazil. Ikaze makuru ku buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola, ndi kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma, tubahaye ikaze. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco Bamporiki Edouard yasabye urubyiruko kwigira ku mateka y'igihugu bagaharanira kubaka ubuzima bwiza budasubira inyuma, ahubwo buzabyara amasomo meza ku bazaza. Ibi Bamporiki yabivuze hejo ku cyumweru kwa 24 Mutarama 2021 mu kiganiro gitegura umunsi wahariwe intwari z'igihugu, uyu wizihizwa tariki ya mbere Gashyantare buri mwaka. Bamporiki yavuze ko u Rwanda rwanyuze mu bihe bigoye ariko byarusigiye amasomo akomeye, asaba urubyiruko kwigira kuri aya mateka. Yagize ati ibihugu byinshi byateye imbere, ati byateye imbere kubera ingorane byahuye nazo, ati umubabaro byabanye nawo ni uvukamo abantu bavuga ngo ntabwo tuzongera kubabara, ati inzara yisha abantu niyo yatumye bajya guhinga, ati umubabaro abantu babayemo wavuyemo umunezero w'abari bahari. Bamporiki yavuze kandi ko kuri ubu ari igihe cyiza ku rubyiruko rwakwigira ku mateka maze rugaharanira impinduka zisigira amasomo urubyiruko rw'ejo hazaza. Ati dufite igihugu cyiza, n'udashaka kubona ko ari cyiza arahumye amaso ariko hari icyo yabonye. Ati mbwira urubyiruko ko turi igisekuru cyiza cyo kugaragaza aho tuvuye no kubaka ubuzima budasubira inyuma, ahubwo buzabyara amasomo ku bazaza. Kuri ubu ibikorwa byo kwizihiza umunsi w'intwari ku nshuro ya 27 bizakorwa hubahirizwa amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Hatangwa ibiganiro bitandukanye hifashishijwe itangazamakuru ndetse n'ikoranabuhanga. Mu yandi makuru twabateguriye, nyuma yaho bamwe mu baturage bakorera ndetse n'abagenda muri centre y'ubucuruzi ya Mukamira iherereye mu karere ka Nyabihu, aho bagaragaje ikibazo cy'umwanda baterwaga n'amazu ashaje ari inyuma y'isoko yari yarahindutse nk'ubwiherero. Kuri ubu aba baturage baravuga ko kubera ubuvugizi bwakozwe n'itangazamakuru ngo ayo mazu yafunzwe handi na yarasenywa, ibi byaje no kugabanya umwanda. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze mugenzi wacu Gaston Nirembere. Nukuja hijya mu gihuru mu kizu cyaye mbanda amawezi mese n'ikiwezi cy'ababiri kirakize baramutse bagisenyuye ntabwo uwo mwanda bakongera kuwushyira mu mwaka ushize wa 2022. Nibwo twabagejeje inkuru bw'abaturage bakorera ndetse n'abagenda muri santire y'ubucuruzi ya Mukamira mu karere ka Nyabihu bavugaga ko hari amazu ashaje yari inyuma y'isoko rya Mukamira yahinutse nk'ubwiherero maze bigateza umwanda. Ibi ngo bikaba byaraterwaga n'uko bumwe mu bwiherero bw'iri soko bwari bufunze, ubwo ari bufunguye nabwo ngo bikaba byarasabaga kubanza kwishyura igiceri cy'amafaranga 50 kugira ngo ubujyemo, bigatuma abadafite icyo giceri bajya kwiherera muri ibyo bizu bishaje, nk'uko bamwe mu baturage bari baganiriye na BTN TV babigarukagaho. Isoko rya Mukamira umwana gutumira nabi nawe wabyiboneye cyambere tujya muri wese ngo mwishyure 50 abo nta 50 ufite kiranze nyine kwaje n'ukujya hijya mu gihuru mu kizu cyaye mbanda amawezi mese n'ikiwezi cy'ababiri nareba koko nibyo ye kwiherera ahangaha ni ku guca 50 waba utayifite kugenda mu kizu cyangwa ukajya mu gihuru kijyanye n'isuku turazaga tuje kwiherera bakatwishyuza urebaga uje kwiherera yo nta bintu bizo bishaje iyo nyine yo ntasenka hano ufite uja mwakira kizu giteza umwana kirakize baramutse bagisenyuye
ntabwo uwo mwanda bakongera kuwushyira mwa kiriya kizira wese bazubaka neza kabisa numva umwanda utakongera kuba icyo gihe ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu mu ijwi ry'umuyobozi wungirije w'aka karere ushinzwe imibereho myiza y'abaturage bwana Simpenzwe Pascal yari yemeje ko icyo kibazo cy'amazi ashaje Canada akorerwamo yahindutse nk'ubwiherero cyari gihari koko gusa akaba yari yavuze ko bagiye kuvugana na ba nyirayo kugira ngo bayafunge cyangwa se bayasenye kuko yarateje umwanda nibyo icyo kibazo twarakimenye yuko ari amazi adatuwe abantu bakoreramo ibintu bitari byiza tuzaganira na bene amazu bayikurireho ariko nanone badashaka kuyakuraho nk'ubuyobozi tuzayakora kugira ngo dushobore kurengera ubuzima bw'abaturage kuko ni ikibazo gikomeye cyane ntabwo hameze neza ingamba rero ni z'uko bene amazu kuko barahari tuzabaganiriza turebe ukuntu bayakuraho cyangwa se bakayavugurura bakayakora ariko nanone ubuzima bw'abaturage cyangwa se umwanda ukacika ari ahantu nyuma yo BTN TV yongeye gusura aka gace yasanze amwe muri iyo mazu yari yarahindutse mu bwiherero yarasenywe andi miryango yari irangaye yarafunzwe kuri ubu abaturage bakorera ndetse n'abagenda muri aka gace bakaba bishimira ubuvugizi bakorewe n'itangazamakuru byatumye umwanda ucika aha hantu yohana twarishimye kubera yuko inzu yari iteje umwanda muri karitsiye mbese no mu kagari twarishimye pe kuko byagabanyije umwanda muri santere yacu byari mu bintu bituma hagira amanota make mu isuku ibyo ari biduteje ikibazo kuko hari harimo umwanda utakwizera ko waba urimo kandi ari inzu isa naho yigeze no guturwamo cyadutezaga umwanda ku buryo n'abaturage basabaga ko bagisenya ndetse n'abayobozi bahageze batahamenyeye bagasaba ko bagisenya ngo kihave ariko aho bagifungiye nta mwanda ugikunda kuhaboneka byaradufashije kuko nta mwanda gukinyanyagira ahantu hose kandi nanone bafungura ubwiherero kubera ko mbere nyine hakiba umwanda bishuzaga ibiceri bakanga kubitanga umwanda wari uhari nyine waragabanyutse kuko umwanda wari uhari n'abayobozi bakajya babura aho baca baje gusura nko mu uyu mudugudu ubu ngubu hameze neza kabisa nta mwanda gukihaba mbere rwari uguhari ariko kubera amategeko y'u Rwanda bashyizemo ingamba umwanda uhita ucika muri Mukamira nubwo ariko abo baturage bavuga ko umwanda wakururwaga n'aya mazi ashaje yari yarahindutse nk'ubwiherero wagabanyutse baranasaba ko hakomeza gukorwa ubugenzuzi ndetse n'ubukangurambaga buhoraho kuko ngo hari abatarasobanukirwa neza n'umuco w'isuku bakinyanyagiza umwanda aho babonye hose Gaston Nirembere BTN TV mu karere ka Nyabihu arakoze mugenzi wacu Gaston Nirembere naho Rulindo bamwe mu bahinzi baratabaza aho bavuga ko bari guhura n'igihombo gikomeye ngibishobora gutuma batongera no guhinga uko bari kugeza umusaruro wabo ku isoko bakawutangira amafaranga make ugereranyije nayo bawutanzeho ndetse bakavuga ko banki ndetse n'ababakopya amafumbire wo kuri ubu bataboroheye reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze mugenzi wacu ibarusha impuhwe bihoye iki Kevin Christian aba baturage batangaza ko kuba batagerwaho n'umuhanda ari bimwe mu batera imbogamizi zirimo n'ubukene ngo dore ko n'imirimo basanzwe bahakorera ibahenda bitewe n'abisumyi bajya bikorera imizigo yabo kugira ngo bayigeze ku muhanda aho bamwe mu biganje mu rubyiruko basanzwe bakora umwuga wo kubumba amatafari bavuga yuko kuyagezaho imodoka iparika nabyo ari ikindi kiguzi gikomeye ngo ni mu gihe n'abahinzi nabo bibagora kugira ngo bageze umusaruro wabo ku muhanda kugira ngo ugezwe ku binyabiziga bya ushyitsa ku isoko ngo naho ku kijyanye n'abarwayi bamushyira ngo byikugira ngo bamugeze ku muhanda bamutegere muto ibintu bavuga yuko bibateye impungenge harimo no kuba bashobora kuba bageze umurwayi aho agera yamaze gupfa byose biturutse ku kuba batagira umuhanda kuba nta muhanda dufite ni urugero nk'umuntu nk'ubu ngubu twebwe imyuga idutunze ni ukubumba itafari ni uguhinga niko kazi kadutunze ntanga umuntu umwe yiyejereza utwo turayi kutuzamura rugura n'umutwe usanga umwisumye atumaramo umuntu wahinze dodo zo kugira ngo zigeze ku isoko biba bigoye ntiyashyira ku igare umuhanda warangiritse ikibazo cy'umuhanda twamanje kuwushushanya turi abaturage ariko ntiwuzura ubu n'uvango hano ku kibuga tubumba y'amatafari ariko ntabwo imodoka yahagera umuhanda uhageze ndumva hafi ya byose byaba bigize ndetse nk'iryo tafari ryajya ribumbwa rikabona kugenda agafaranga kakaboneka noneho ikindi turi nk'urubyiruko nk'ubu ngubu aba bose urabona ni abasore birwa hano hepfo mu matafari
ariko ari wafata nk'akagara akavuga ati ngiye kunyongera ibyumba mu mujyi gare nge ndicyura ari buhano yanyuze igare bikanga akavuga ati kize nuko naguma kwitafari urabona kubumba nyina nawe ni umwuga nk'umunyamakuru urabibuze ntago nakirwa nkubwira aho byishye ibihombo ubu nuvanga niba tujyanye amatafari hari ibyumba tuyikorera ku mutwe n'ibitafari ryari 30 abayikoreye bagatwara 15 n'uwari bumbye agasigana 15 ariko iyo ari imodoka irazi karifatira 25 hano ukayunguka yose igatwara 5 gusa urumva rero ko ariyo mbogamizi ya mbere nese ubwo iryo tafari ryagenda ryagerayo rite ko kugomba kurishyira ku mutwe kandi bizaza bari imvune zigeze kandi noneho ikindi ntabwo umurwayi yafatirwa hano bigora abahetsi bo kumugeza ku muhanda ngo moto iwe yamufata no guheka rero nk'umurwayi yarwariye inaha mu gasiza tumushyira mu ngobyi tukagomba kugera ku muhanda hejuru kandi yagakwiye gufatira moto nka hano igahita imugeza ku centre de sante iyo umuntu arwaye ubu rero bisaba kugira ngo umuntu azane ingobyi tumuheke tumugeze hejuru iriya umutegera umumotari ariko umuhanda uri hano ushobora guhamagara umumotari akaza akamufatira hano akagera kwa muganga byihuse ari nk'upfa yaba yapfuye bitewe n'ahantu tuzamuke urabona kano gasozi nawe uri ukureba ukuntu kameze ikintu twasaba ubuyobozi ni uko bwadufashe umuhanda wacu ugakorwa vuba kugira ngo tubashe kuba twakemura izo mbogamizi tugenda duhura nazo uburyo burambuye muraza kuyikurikira mu makuru yacu ataha naho imibare y'abandura icyorezo cya COVID-19 mu Rwanda ikomeje kwiyongera ubutitsa kuko masaha 24 yashize abantu bagera kuri 328 barayisanganywe ni mu bipimo bigera ku 8293 byafashwe mu gihugu hose tangazo rya Minisiteri y'Ubuzima ryo kuwa 24 Mutarama 2021 aho ni ku munsi w'ejo yerekanye ko abarwayi bashya bagaragaye mu turere 17 ndetse n'umujyi wa Kigali hari nawo wiganjemo abarwayi benshi ikomeza rivuga ko abarwayi bakuwe i Kigali ari 246 Gatsibo 13 Rulindo 11 Kirehe abarwayi 9 Gakenke 8 Karongi abarwayi 6 Musanze abarwayi 6 Nyagatare 5 Ruhango 5 Rubavu 4 Huye 3 Muhanga 3 Ngoma 3 Gicumbi abarwayi 2 Kamonyi umurwayi 1 Nyamasheke Nyanza na Rwamagana aho hose hakuwe umurwayi umwe umwe wanduye COVID-19 Umujyi wa Kigali umaze iminsi 6 ushyizwe muri guma mu rugo ukomeje kubonekamo ubwandu bwinshi ndetse ku nshuro ya mbere agaragaye abantu 246 banduye mu munsi umwe usibye kandi mu mujyi wa Kigali ni n'ubwa mbere mu gihugu hose agaragaye abantu benshi aho bageraga kuri 328 banduye iki cyorezo masaha 24 mibare ya Minisiteri y'Ubuzima yerekana ko izamuka ry'abandura ikomeza kujyana n'izamuka ry'abicwa na COVID-19 nkaho ku cyumweru abantu 2 barimo umugore w'imyaka 57 mu karere ka Nyamagabe n'umugabo w'imyaka 63 mu mujyi wa Kigali bose COVID-19 yarabahitanye kuri ubu umubare w'abamaze kwandura bose mu gihugu ugeze ku 12,975 aba bakuwe mu bipimo byose bigera ku 830 n'ibipimo 808 bimaze gufatwa naho abakize bo biyongereho 101 kuko masaha 28 aribo bakize kuri ubu abamaze gukira bose n'ibihumbi 8,420 naho abagera ku 4,381 nibo bakirwaye naho abagera ku 174 bamaze kwitaba Imana mu Rwanda bazize COVID-19 dukomeze twirinde tuzayitsinda Mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uhangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze iturize maze ubihaye muri turize ubeho shop niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa lingette amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye
bagufitiye bibero nziza cyane amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze muri turizubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara by'akarusho nitwebwe duhagarariye pampana rengete bya itulize baby izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buyisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafilitiri eshatu z'amazi dusanga mu gihe wa Kigali muri downtown muri etage ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa izingingo kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi ubu dufite reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu na hubumenye ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma kuri ubuga wa@nextreflex.com ku mafaranga ibihumbi 10 gusa inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga sobanuza kuri 0788 40 92 64 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na rego ishami rya Remera. Turashize papa Sam. Mama Sam, n'ukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe wategesheje iki kirungo cya sante. N'ukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo asante, kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga amabutika atandukanye. Ikirungo asante ni ikoranabuhanga ryoroheje ubuzima. Urugero rwiza ni Ogenius Priority Limited yadushyiriyeho Ogenius Panda, urubuga twihuguriraho mu masomo nka chemistry, biology, physics, mathematics ndetse n'andi masomo atandukanye. Icyiza cy'uru rubuga usangaho note, imyitozo myinshi yibanda ku byo wiga, laboratoire zifashisha ikoranabuhanga kandi ugahuriraho n'abarimu b'abahanga baguha umwanya n'ibisobanuro by'inyongera ku masomo yawe, umwarimu nawe bikamworohereza mu kwigisha no gutanga imyitozo. Banyeshuri rero bari mu ibigo by'amashuri, nimuyoba ku rubuga Ogenius Panda mwiyungura ubumenyi bitabagoye wifashishije mudasobwa cyangwa smartphone. Ijya ku rubuga wa@opanda.xyz dutanga umwirondoro n'amakuru ajyanye n'ibyo wiga ukoresha urubuga nta nkomyi. Ubu butumwa mubugejejweho na Ogenius Priority Limited ku bufatanye na Mastercard Foundation. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira kangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharpante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Ikaze mukuru havugwa hanze y'u Rwanda. Nyuma yo gutorwa k'umunyamabanga mukuru mushya w'ishyaka riri ku butegetsi mu gihugu cy'u Burundi, Perezida Evariste Ndayishimiye yavuze ko yizeye ko mu gihe cya vuba igihugu cy'u Rwanda n'u Burundi bizongera kubana neza mu mahoro. Abategetsi b'ibihugu ntibarebana neza kuva mu mwaka 2015, ubuhahirane busa n'ubwahagaze. Ibi byagize ndetse ingaruka mbi ku buzima bw'abaturage b'ibihugu byombi. Perezida Ndayishimiye yavuze ko afite icyizere kuko ubushake bw'abategeka ibihugu byombi biboneka, ati kandi impamvu y'amakimbirane irazwi.
Abategetsi mu Burundi bashinja igihugu cy'u Rwanda gufasha no guhishira bamwe mu bagize uruhare mu igerageza ryo guhirika ubutegetsi mu mwaka w'2015 gusa ibyo igihugu cy'u Rwanda rwagiye rubihakana. Naho ubuyobozi bw'u Rwanda bwo bushinja Burundi gufasha imitwe irwanya ubutegetsi bwa Kigali ikorera mu burasirazuba bwa Kongo, ibirego habo ku ruhande rw'u Burundi nabo bagiye bahakana. Naho urukiko rukuru rwa Uganda rwategetse ko abasirikare n'abapolisi bava ku rugo rw'ukurishyaka NUP iri ritavuga rumwe n'ubutegetsi rya Robert Chaguranyi uyuzwi nka Bobi Wine. Bobi Wine n'umugore we bafungiye mu rugo rwabo kuva amatora ya tariki ya 14 z'uku kwezi yarangira muri uyu mwaka turimo. Mu cyumweru gishize abanyamategeko bahagarariye uyu munyamuziki wabaye umunyapolitike batanze ikirego aho baregeraga urukiko gufungwa kwa Bobi Wine. Leta ivuga ko kumufungira iwe hari igikorwa cyari kigamije kumubuza gutegura imyigaragambyo yamagana ibyavuye mu matora. Gusa Bobi Wine avuga ko ayo matora yibwe. Ntibizwi neza niba icyemezo cy'uru rukiko gihita gikurikizwa. Gusa ibihugu, imiryango yigenga n'abantu ku giti cyabo bagiye banenga uko amatora muri Uganda yaranzwe no gupyinagaza no kwica abatavuga rumwe n'ubutegetsi, ndetse bakamagana n'ifungwa rya Bobi Wine we mu rugo. Naho umuryango w'ubumwe bwa Afrika wavuze ko amatora muri Uganda yagenze neza ngo kandi yabaye no mu mahoro asesuye. Tukiri muri Afrika, muri Tanzania, Honorable Freeman Mbowe uyu ni umudepite mu nteko ishinga amategeko uba mu ishyaka Chadema ritavuga rumwe n'ubutegetsi bwa John Pombe Magufuli, yatangaje ku bwandu bw'icyorezo cya COVID-19 ari bwinshi muri icyo gihugu. Ni ubutumwa yatangaje ku rubuga rwa Twitter ejo kuwa 24 Mutarama 2021. Uyu Honorable Freeman Mbowe avuguruza amakuru yatangajwe na Perezida Magufuli we wemeza ko iki cyorezo kitakibarizwa muri Tanzania. Freeman Mbowe mu butumwa bwe yagereranyije uyu mukuru w'igihugu na leta y'abanyabyaha, ati ibyo John Pombe Magufuli na leta ye bavuga kuri COVID-19, ati n'icyaha kibasira inyoko muntu, ati kiganisha ku guhungabana k'ubuzima n'ubukungu. Akomeza agira ati abaturage bayobywa bari gupfa, ati Tanzania irimo COVID-19, guceceka ni ubucucu, ati abaganga na OMS iryo ni ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima, ati nimwibuke indahiro zanyu muhagurukire kurwanya iki gitugu. Guverinoma ya Tanzania iheruka gutangaza amakuru y'ubwandu bwa COVID-19 muri Mata 2020 ubwo yari ifite abarwayi babarirwa muri 509. Kwera mu ntangiriro za Kamena 2020, Perezida Magufuli yatangaje ko iki cyorezo cyacitse muri Tanzania, maze hasaba abaturage gukomeza ibikorwa byabo nta mpungenge, ndetse hategurwa n'amasengesho yo gushima Imana. Nyuma y'impanuka ebyiri zisha abantu 346, indege za Boeing 737 Max zigahagarikwa, urubu zongeye kwemererwa kuguruka muri Amerika ya ruguru ndetse na Brezile, kandi biteganyijwe ko muri iki cyumweru zemererwa no kuguruka ku mugabane w'i Burayi. Umwe mu bahoze bakuriye kompanyi ya Boeing ifite icyicaro muri Amerika yatangaje ko hafite impungenge ku buziranenge bw'izi ndege. Muri raporo ye nshya Edison havuga ko hakenewe cyane iperereza riruseho mu bijyanye n'amashanyarazi y'izi ndege hamwe n'ibibazo by'ubuziranenge mu ruganda rukora izi Boeing 737 Max. Muri raporo ya Pearson avuga ko abagenzuzi n'abakozi iperereza hari ibintu birengagije, kandi we yemeza ko byagize uruhare mu mpanuka zabaye. Boeing yo ivuga ko ibyo uyu mugabo avuga kugeza ubu nta shingiro bifite. Abagenzuzi muri Amerika n'i Burayi bashimangira ko igenzura bakoze ryarebye byose, ngo kandi ubu izi ndege kuri ubu ari nta makemwa. Mu kwa cumi mu mwaka 2018 indege yo muri ubu bwoko ya Ryan Air yarahanutse muri Indonesia, hashize amezi 5 gusa indege nk'iyi ya Ethiopian Airlines nayo yarahanutse hafi ya Addis Abeba. Abakora iperereza batekereza ko izi mpanuka zombi zatewe n'ikibazo cya tekinike y'indege,
aho uburyo butanga ubutumwa bwaho ikizuru cy'indege kigomba kuba kireba bwatanze ubutumwa butari bwo. Iyo sisteme yatanze ubutumwa bwinshi ku kizuru cy'indege kigomba kureba hasi ni mu gihe abapilote bo bari bakiriho gufata ikirere, ibyo byatumye ziriya ndege zombi zicurika ndetse zikagera no hasi ku butaka. Eka amakuru twabateguriye tuyasoreze ku mibare y'abamaze kwandura icyorezo cya COVID-19 abo kimaze guhitana n'abamaze gukira. Ubwo twinjiraga mu makuru havugwa hanze y'u Rwanda, miliyoni 99 ibihumbi 821 n'abantu 480 abo bose bari bamaze kwandura COVID-19, muri bo miliyoni 2,140 n'abantu 245 abo bose COVID-19 yarabahitanye. Gusa imibare y'abakira nayo ikomeje kwiyongera, kuri ubu miliyoni 71,820 n'abantu 293 abo bose bamaze gukira COVID-19. Ingamba rero zirakomeje mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Abaturarwanda, abatuye muri Afrika no ku isi muri rusange, turasabwa gukomeza kwitwararika dushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho, cyane cyane gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune, kwambara agapfukamunwa tugapfuka n'amazuru, ikindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntaba ninjye wandura cyangwa nkanduza abandi icyorezo cya COVID-19. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Eka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru, bibutsa ko indi gahunda y'amakuru ari ku isaha isaa 12 z'umugoroba, ndetse ku isaha isaa 3 hari amakuru ku buryo burambuye ntimuze gucikwa. Ari kumwe nanjye umufasha Fabiola, fatanyije na Jeff Nyonzima ku buhanga bw'ibyuma. Mukomeze mugire ibihe byiza.